zirawe se zidakoze ngo nuko zomeza kunangwa gatabira zira nje kubwiriza neko ziramyuka zazamuka dore ko n'amaturo basigaye baratura ibi bikamba kwajya ntago byumva ko ndapfa kukanywa we nebe ukuntu twasenze imyuka zikazamuka ye Diakoni ngo aranyuraho ubuzima ze kuba nga saa moya n'igice kandi dushaka kugira ngo twige uburyo gari amaturo turagaheregeta twitoye bararasanga amaze kwinywera ku gakamba Diakoni ari kumva ndaje kumunyuraho ndetse kurunweramo rwose niho imbaraga ziraza mbabwirize genda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho bibaha power ibaha imbaraga ufite courage none itabo uri kuriya uramugabo yazuye we mugabo ubona kazira myuka ndikuzizana muze none itabo uri kwinywera tabi kamwe byikabu mu ndabeze soma ho wumva wapinje nta tabi nawe iborari raryoshe bakubye ngo umuse baragize kurya kamaturo kagurisha amatelefone gabandi kamwe itabi ibintu rukora batazakuvumbura kwa sheri ko ashake bazafate nenshi nagira nje buranda hindura ubudiyakoni cyangwa mbese na ukumuse wa pasitora ukuzukuzo kari amaturo gajyoha kari amaturo ko ni ngombwa hapa n'umuntu ariko ntabwo ugomba kumwitabira ariko mwamuganire kanywa kanzongere kuri cyo rimari ne nahindura n'iki cyo rigotomera uri pasiteri we umwitabe kandi icyo ni igikabu oya nijyana n'igigimbuza cy'urumogi nijyo ritumaga ikirungu neza ahiri kamwe itabi neza we ese njo turaje kubyiriza twagiye ibyo rirahagije bihaha byabaye nk'induza cyakibetesha oya ibihaha byabaye nk'induza indimi yawe zazi nizo kuma twagiye ndore guhumura hora twagiye mu nzu nta kirimo bariye ibi kiko nabonye byamaga ku bitusi kuryama kubisharire twagiriza yuka nyozaje changa maje kora wa Mungu ndimba amafaranga aga wamwe rwagwa rarataka impaye oya sibukashiye Bibiliya barajyana n'ubu ndigiye gusetsa ahubwo genda barababwiriza kamwe ndababwiriza nta kibazo nibatura bature makeya kugira nanja kandi bature mbari baza kagere ryo kawuri nditaza wewe genda ubaye nacu genda bakafekisa nta kibazo ubwo naje ko baraturwa umunsi ubwo ninje turagira aha turabibana ahantu kuri imbere urahazi yari kurepeta utabara twibaga icucu rero kwabera ni nk'inzuki zivemo umutima senga mureke dusenge rwose mwisicyangwa tudusenga Uwiteka Imana yacu Mana uduha amaboko Mana uri kureba abapasiteri batinze Mana uri kureba iteraniro rigiye guteranira hano mugira amahoro amena icara gatoya bo mwahera tugiye gufata go gusenga ari mu rufite ikibazo akagitanga igihe pasiteri mukuru yagera aho ngaho shaka mwatera
ibiro by'ubu byarahindutse yari ababuze n'umuntu unyura mu rwego akaza kwimwe uburyo mwadutinda basutera imiyari umuntu ari watukira mu buraya turabona kugira ngo umugabo urongera kuvuga ubutaha waratuye ubutaha waratuye aha wavuze iki ubu n'ibintu byahindutse rero nawe abantu bajeje baratura ngo ugende udatuye natwe tubagatwara ugomba gutura umunsi rero none ari umuntu akunda kuyigira ikinabonye ku murima ni kiba kibije imbaraga cyane gore mwiyo uratanga ubusabusa ntazi abo nikoreye barakoreye ngo mujye kwatafatiga mujye nabikijijwe yaje mu wakiri mukomamaze Mihane aba bakijijwe mihane Haleluya amen mwaje mwe inyishuri biceri byanje 300 memba ndakufite wagukutaye n'ubutani watuye watuye ubutaha ntango cyatuye nyine watuye kandi wa mukobwa n'ibyo kuzuri gutura ibiceri Ari kusi wowe ngo tuzatura cyeka nta magambo menshi ngira ngo ngaruri ariko umuntu abyuka atetse igikoma ari kumwe igikoma rero akibagirwa reba cyane rero kaba kariho n'isite z'abantu batuye we muhore mutanyubagiza amazi ntabwo amafaranga zana ku mafaranga ndamudashyushya ariko umuntu aba yabyuka mu kibiri kugira ngo Haleluya ubwo rero n'akantu ka satani kari kaje mu bwo yakanga atsinzwe mu izina rya we mpagurukira ku ntebe twasoma zaburi rero ya pastor n'ubaga wayikugejejeho twagiye haleluya umva dijya kuva hano bari baturaya batura kandi tugabashakamo baratura ubwo munsi nabonye wagira ngo bazanye n'ikuzi utaratura nibira yaratenda ahita mbirandura ndiyorere turabirara haleluya ngo mwijuru bazabakira buri wese navuga ngo tuzahurirayo uri kuzi kuvuga kutari kuvuga waburaye Haleluya amen hano itonda ariko ibaze kuri pastor Haleluya imba mwego murasoma we kabaga byo kanye kibiriti kugera igikoma kibiriti nkane nita nyine wembe rya imigaji nanga imitura nta aratwigisha dufata Haleluya uyu afite amagambo menshi arahaguruka atahe ikora yambaye n'ishumi yambaye n'imihama wagira n'izambwa z'abazungu haleluya no mwijuru bazabakira n'utazaje yazababare cyangwa aturike twagiye iki navuga usazanye maturo avuze mugenzi we igiye kujya mu mwanya kugira ute wo gutura mu kandi kanya kagiye kuza mu gihe mu kanya ufite amaturo nagatange guhera abo bana banyina baba bahaye impano bazizane bagira ute bazisandararize hakiri bazitaransifere tugazane mu sanduku y'iki gitorero pastor yazanye ubwizigamwe wa mugabo agukora muri torero kandi wa mugabo uyu mugabo ntabwo ntagifuza uranyigisha uberuka batuye 200 wewe uberuka batuye 200 umusoro yagose ukagura kibiriti we umusoro n'umva turi igihumbi gisi byava ntuzagaruke hano fata tukabera gasoza kandi kubona byabayira turakikare batavuga mu bataniru urutaha twituje kuvurungana ubwo umwuka wera w'Imana baradutumye
ngo nituze tubabwire ibyo yasize atababwiye aduha ubushobozi bwayo ngo tubabwirize. Uyu diyakoni rero yababwira ukuntu itorero risigaye ryarateye imbere. Diyakoni amagambo nagawe ngo mwaga amasaha. Itorero kuru ryateye imbere, ndi kubona hajemo n'abantu bashasha, ariko ikintu cyerekanyije no kubirite no gutura, mugomba guhirite gutura. Ari kweri amaturasi mwagaza yese mugatura, mukeneye ibintu byinshi byuma oya abantu ntabwo kubura amaturo, mukeneye ibyuma ibiki byose bagira n'ibisuti byo ibyuma ibyuma n'abacuranzi baracuranga ibyuma bitari ibyo kwicisha abantu cyangwa byo gucuranga atari indika birabyo bacuranga tudabatuma ibyuma rero mugakarisha mukaza mutaza n'ibisuti ubwo rero abatuma ibyuma mukobwa utaza ndikubona ushaka kugira amahane ariko kugira twihute tugiye kugira mu nzira za hafi kugira duture tuze mu gakiza kacu abo kwereka ibintu byinshi tuba turi kubabona ni byinshi ndi kukubonaho mw'abakobwa mwe zamara dusanga no mu rugo ariko haleluya amen ndi kubona abasambanyi harimo abasambanyi ibisambo harimo abamwatari barimo kandi Imana ko haleluya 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 Mama Josette, je protocole, Mama Linette, kaza kanyaruka kazane Joro parate kikuprate Arabio doshende Ya pratiste Awa karirimbo kugira bature muri mugakiza Uwiteka Imana Arabio Akirinduye ni muzima Yesu wacu ni muzima mwese ni muhumure yarakiriranduye yarakibiranduye akijara hejuru yarakibiranduye akicara hejuru Yesu wacu ni mu yewe mwese ni muhumure yarakibiranduye akicara hejuru Yesu wacu ni muzima yarakibiranduye akicara hejuru Yesu wacu haleluya umugabo kirito gusuza amafaranga mu nzu y'Imana ntabwo shyiramo amafaranga nta kibazo tubona tuyi uyu mugabo n'ubutano yatuye amafaranga ntabwo ari wanze haguruka utahe haguruka utahe haguruka utahe shyiramo n'amafaranga uragarurirwa nyuma shyiramo baraga ndabaragira mu nzu y'Imana ntabwo bagaruraga kuri polisi waragiguze ndabaragira n'umutazamu ndabahabanya ibyo ndimba mu bihagarike nta nimba nongera gusaka ntarusha ntajya nongera kuboroga ubusa urajya nabi aratemwa nabi aricwa arajanwa mwabyo mwe muratera indirimbo bura baterera indirimbo rero ubwo ni ukugira ute batandwe n'Imana yashyizeho birapaho birahimbara akicara hejuru Yesu wacu ni muzima ni muhumure akicara hejuru Yesu wacu ni muzima ni muhumure buriya nawe fata utwo dusigaye bifatire ngo amafaranga witonda ariko pasiteri aga amafaranga
turagabaranwa inyuma tuzi ko turabashusha tubasezere batahe baje mu rugo baje kuryama baje no mu mirimo baje kurya imibirizi tugenda. Haleluya amen haleluya amen twagarutse buriya mu nzu y'Imana tuba dushakwa n'abantu benshi ni ukuvuga ngo mu nzu y'Imana harimo ingeri nyinshi cyane aha mbere yo kugira ngo dusoze ibintu byo kugira ngo dusenge reka twuzuze umwuka ho gakeya umwuka Imana jo tampurishi mama joro profili je prends ta castique Uwiteka Imana abane namwe ubwo rero ni ukuvuga ngo ubu ni ugutaha mukaja kuraka imibirizi bakaza mu mirimo abaraza mu mirimo abaragira uko bose bagiye abaraza mu mirimo abaraza mu mirimo bakaza mu mirimo kandi tuze urashakira mu bakiriya bravo nashakira kandi twavuze ikintu twavuze ikintu telefone ndayifite no turagita mu byo turiba urarangana n'umwenda n'ingofero nawe ni kariso twayikura muyamagare utagira urera aho oya mwitera ariko none kuki muri gukurura murakururukira imbere wicaye hari shakira telefone namaze wicaye hari ashobora kubona abakiriya amakuru menshi akaba agiye kuyishyura ajya kuri wese oya vuba wihamagara mwanda kuyihamagara iri gucamo rwose iri gucamo ndi kuyumva Hallelujah!